waba warabyumvise nta kabuza kimwe nuko atari wowe wenyine cyangwa ngo bibi byo buno mu minsi mike ishize gusa biriho kuva kera cyane bishaje nk'isi imikoranire na Satani ariko biva hehe ubwo ibyamamare bitandukanye mu muziki byagarutsweho bityo kuri iyi ngingo byo ntiwabibara n'inkuru zabo z'uko bagambanye mu bihe bitandukanye na Shitani cyangwa Satani akabaha ubwamamare cyangwa akabafasha kubugeraho nabo bakagira ibindi bagurana nawe cyangwa bamukorera inkuru z'abaherwe n'abakire bafite ibyo batunze kuko bagiranye amasezerano yihariye na Satani n'izindi nkuru nk'izo ngizo biriho mu isi kuva mu bihe birebire byashize ariko byafashe nanone intera yihariye mu isi kuva mu kinyejana cya 15 amasezerano hagati y'abantu na Satani imwe mu ngingo zigarukwaho mu bihe byose ariko zitanavugwaho rumwe nanone duhereye nko kubigarukwaho bijyana n'umuziki na Satani bikaba ibintu bihoraho mwese bikanajyana n'imirongo myinshi itandukanye muri Bibiliya ntirirwa ngarukaho mu nyandiko nyinshi kuri Satani uwo nguwo asobanurwa nk'uwari ufite ubuhangange bwihariye mu ijuru ari n'umuririmbyi uhambaye abandi bagasubira inyuma mu nyandiko zabo batuku Imana yigishijwe mu bukristu niko icyarimwe abantu banigishijwe Satani uwo nguwo uwari we hanagarukwa byihariye kuri uko kuba Satani yari umucuranzi n'umuririmbyi uhambaye nanone wa mbere waba yarabayeho aho rero n'ubundi nta kabuza nta cyatuma Satani atagarukwaho ngo anagiraho ahurizwa n'uwo muziki nyine mwisi cyane ko noneho mu ijuru yaririmbagamo yari hananuwemo akoherezwa mwisi ngo abandi n'abantu bamwe muri bo rero ngo yaba yarabakunze cyane kurusha abandi cyangwa se yarabagiriye impuhweze gusumba abandi noneho ngo aza kubavungurira duke gusa ku mpano n'ubuhanga bwe bwanemewe n'Imana ubwayo yabaremye ko Satani aririmba koko Satani ugana umuhanzi umucuranzi cyangwa se umunyamuziki uwari we wese cyangwa se wongo akaba ari w'umugana bakagambana muri business yo guhererekanya inganzo Satani umwere kuko yabigenza neza ngo akundwe kandi aririmbe bose basazwe no kubikunda bitagira akagero bamwobarara imbere uwo nawe akagira ingurane byanze bikunza muha ni deal cyangwa ubwumvikane bwitwa deal with the devil muri rusange ubwumvikane na Satani benshi bita sekibi iyo ni inyiti imwe kandi mu mvugo rusange kuko buriya iyo utumvikana n'umuntu kenshi mu bya politiki noneho hakaza kugira undi ujya kumvikana na wa wundi wo utumvikana nawe uwo wa kabiri nawe muhita mucana ukubiri uvuga ko yagiranye deal with the devil yumvikanye ubwo na sekibi wawe bihinduka aho ngaho nk'imvugo isanzwe nyamara mu mvugo ijyana nabyo inajimije aho byatangiriye byose n'ubwumvikana umuntu runaka nk'uwo muririmbyi cyangwa se umuhanzi ubwo ngubwo ngo agirana na Satani ubwumvikane nanone bwitwa Faustian Bargain cyangwa Mephistophelian Bargain mu nkuru za kera n'uruhererekane nyemvugo rw'Abadage hariho umugabo witwaga Faust uwo yagiranye ubwumvikane na Satani Mephistopheles Satani uwo nguwo amwemerera kuzabaho ubundi buzima bwa kabiri ubuzima bushya bw'amaraha y'akataraboneka no kwinezeza bidasanzwe ubundi Faust na wasinya amwemerera kumuha roho ye iyo bivugwa ko hari abahanzi baba baragiranye ubwumvikane runaka nk'ubwo ngubwo na Satani ntabwo bivuga ko ari bo bonyine baba bafite aho bahuriye nawe byagarutsweho mu bihe byose no ku bandi bagiye bakenera ubwamamare n'ubuhangange mu bintu bitandukanye haba mu by'ubukungu n'ubutunzi politiki n'ubutegetsi ndetse n'ibindi byose abantu bakenera mu gusumba abandi hari ingero nyinshi zirambye mu isi kandi zanagarutsweho kurusha izindi nk'ubwo habayeho Papa Silvestre wa kabiri uyu yabayeho nawe kuva muri 1946 kugera mu 2003 abyagarutsweho kenshi igihe kinini ibijyana no kuba hari amasezerano yihariye n'ubwumvikano uyu Papa yagiranye na Satani yari umuhanga cyane ubusanzwe mu bijyana n'ubundi n'ubumenyi nk'imibare n'ibindi bijyana n'ingendo n'imiterere y'inyenyeri mu isanzure byinshi bihambaye kandi mu bumenyi budasanzwe yari afite n'ibyo yigiye muri Cordoue na Seville imijyi yo muri Espagne muri ibyo bihe yabarizwaga mu maboko y'abayisilamu bari barahigaruriye ibice binini cyane by'Uburayi iyo ni inkuru iriho kuva mu kinyejana cya 12 ko Papa Silvestre wa kabiri yaramyaga Satani ngo yagiranye nawe amasezerano menshi mwibanga ibyo nabyo bikaba ibyakwirakwijwe ahanini n'inyandiko za William of Malmesbury nawe wari umwanditsi w'amateka wemewe cyane n'abongereza kurusha abandi bose babayeho mu bihe bye iyi yabaye n'inkuru kandi yanakwirakwijwe n'abandi barimo na Cardinal Bino aba bombi baje guhuriza ku kuba Papa Silvestre wa kabiri ngo yarize n'ubupfumu n'ubukonikoni yifashisha kenshi ibitabo byarimo imitongero ikomeye cyane ibitabo ngo yebye umwe mu bafilozofe b'Abarabu yari yaramenyanye nabo muri Cordoue
Papa Silvestre wa kabiri muri ibyo byose birimo ubumenyi bwihariye bw'ubwiru budasanzwe ngo yatangiye gukorana na daimoni y'ingore yitwa Gamiri Diana. Iyi ngo baramenyanye igihe kinini abari nayo imufasha kugera ku ntebe y'ubupapa aba Papa Silvestre wa kabiri aricyo kunama n'ubufasha bya Meridiana. Ariko ubundi nanone bikemezwa ahubwo ko Meridiana yamuhamagariye Satani ubwe bakajya birirwa bakina dice cyangwa jeu de dé, maze bwana Gerbert d'Auriac atsindira kuba Papa Silvestre wa kabiri mu ntego yatsinzemo Satani muri uwo mukino wa dice. Nyuma indi nkuru yaje gukurikiraho kandi nayo igakwirakwira cyane hose mu isi, niyo umupadiri n'umwarimu Sebonjor Sigfrisson yabayeho hagati y'1056 n'1133. Uyu yari umunya Iceland. Mu nkuru zitigeze zirekeraho ngaho kugarukwaho iwabo ngo yari yaragiranye amasezerano menshi na Satani wamuhaye ububasha bwo gukora ibitangaza bitabarika birimo inkuru imwe y'uburyo ngo yashatse kuva mu Burayi yerekeza iwabo muri Iceland isanzwe ari ikirwa kinini rwagati muri Atlantika, agakora none urugendo yicaye ku mugongo w'igisimba bita Fork cyangwa Seal bikunze kwiberaho hafi y'inkombe z'inyanja bikanamara iminsi myinshi mu mazi. Iyo ni Fork ngo yamunyarukanye bidasanzwe ku mugongo wayo iguruka mu kirere kandi ubusanzwe nta mababi igira, ariko imugejeje iwabo nawe ngo ayikubita bibiliya ku mutwe irapfa. Naho mu zindi nkuru hasanzwe hari igitabo kinini cyane cyitwa Codex Gigas gifite impapuro hafi za metero imwe cyiswe Codex Gigas cyangwa se nanone Bibiliya ya Satani kuko n'ubundi ari Bibiliya, ariko yaje kongerwamo izindi nkuru z'amateka hakabamo n'ibishushanyo byinshi cyane bigaragaza Satani cyangwa bimwerekana mu buryo butandukanye nabyo byinshi. Codex Gigas kikaba igitabo cyanditswe mu kinyejana cya 13 bivugwa ko hari umwe mu bihaye Imana b'abamonaki babandi baba mu bigo bahoramo hafi ubuzima bwabo bwose batahasohoka. Uyu ngo yaba yaraje rimwe kurenga ku masezerano rusange y'ubumonaki none haza guhanishwa na bagenzi be kumufunga agakingiranwa ahantu hamwe ubuzima bwe bwose ku buryo nta n'umurasire n'umwe w'izuba azigera yongera kurabukwa. Uwo mumonaki rero yaje gutakambira bagenzi be bidasanzwe yarakomeza arabahendahenda ngo be kumufunga batyo ati nyabuna mumbabarire rwose ndice cyero nkora igikorwa cy'agatangaza umuntu n'umwe mwisa atarakora ntazi ko azabasha no gusubiramo, ariko ni munkengira n'iteka ryose ko ngo uko mubigambiriye rwose mumbabarire. Nabo bati ngaho tubwire icyo kintu yewe icyari cyo wumva ari wewe wenyine ushobora kugikora mwese ku buryo usanga koko twagishingiraho ntitugufunga uko biteganijwe icyo kintu ni iki kitubwire. Nabo ati njyewe ndabyiyemeje muri iri joro ryonyine ni mumbabarira ndarara nanditse igitabo kizabera ikuzo mu bihe byose iki kigo cyacu maze iteka ryose mwisi bakazakomeza kutugarukaho kubera icyo gitabo ndaba nanditse, kandi ntabwo kizaba ari cyari cyo cyose kuko ndagikubiramo n'ubumenyi bwinshi cyane bushoboka. Bagenzi be basa n'abatangiye kubyemera maze bahitamo kugira uruhande bakiherera abatuye nguyu murabiza asanganywe n'ubundi bumenyi bwinshi mu kwandika. None rero kuba ariwe wivugiye kuriya ntabwo twabinyega gutyo gusa wasanga atari amatakira ngo yigusa wenda koko yanabikora. Ubusanzwe si umuntu mubi mureke tumuhandi mahirwe, baragarutse batireka tuguhe noneho ya mahirwe yanyuma ajya avugwa ejo hatarenga ubwo ngo bwo tuzaza kureba icyo gitangaza cyawe utubwira. Uwo mumonaki yasigaye aho ngaho aterateranya vuba vuba impapuro arandika yandika byinshi bishoboka, ariko bigeze saa sita z'ijoro ngo yaje kubona neza ko ibyo yakora byose n'ubundi buza gucya nta kigaragara yerekana cyabasha kwemeza abagenzi be koko kutamujugunya mu gihome cy'iteka. Hagati aho wenyine muri iryo joro ngo yaricaye aratekereza nanone ngo asanga igikuru ari ugusenga gusa nta kindi cyamuvana muri ibyo byago, ariko ngo ahitamo none kuganisha isengesho rye kuri Satani Lucifer amusaba kumufasha kurangiza icyo gitabo nawe ngo gahera kwa mwegurira roho ye. Igitabo ako kanya Satani yaraje ngo arakimwandikira bwangu mu gihe gito gusa barakirangije arakimuhereza ati sigara nawe ushyira mu turingushyo gusa n'ibyanyuma byo kugisoza. Umumonaki aho yarishimye bidasanzwe ati ndarokotse rwose niko gushushanyamo nawe amashusho menshi y'uwo ngo Satani amushushanya ngo uko yaramaze kumubona amushushanya muri iki gitabo Codex Gigas amushimira gihinduka icyo ngicyo nyine Codex Gigas cyangwa se Bibiliya ya Satani nkuko kizwe ubu ngubu mwisi. Nuko umumonaki nawe acika igihome cy'iteka atyo. Benshi muri abo byatangiye kugarukwaho ko bagiranye amasezerano yihariye n'ubwumvikane n'imikoranire na Satani byatangiye kugarukwaho cyane ari abihaye Imana, nabwo bikaba bidatangaje cyane kuko ari bamwe mu bari abatunzi incabwenge n'ibihangange mu buryo butandukanye muri ibyo bihe
Sinabo ngabo rero tugarutseho gusa n'ingero nyinshi cyane muri abo bihaye Imana. Hari kimwe n'indi nkuru y'umupadiri Urbain Grandier wo mu kinyejana cya 16 nawe waciriwe urubanza akicwa twitswe nyuma yo gushinjwa imikoranire na Satani na nyuma yo kugaragariza bose inyandiko yemeye ko ari we wasinye nazo ziriho imikono myinshi cyane ya za daimoni ngo yabonanye nazo bakagira ibyo bumvikanaho harimo na Satani. Uretse abihaye Imana rero bagarutsweho kenshi, hari n'abandi nka Christopher Heisman uyu no mu kinyejana cya 16 we n'umuhanzi wamamaye cyane mu byo gushushanya ubwe yiyitaga umuhungu wa Satani ngo bigiraniye amasezerano yatumye impano n'ibikorwa bye bihinduka indashyikirwa mu isi yose bikagarukwaho yari uwo mu bice bya Bavaria mu Budage. Bernard Falk mu kinyejana cya 15 uyu nguyu yari captain rurangiranwa w'ubwato yakoreraga ikigo Dutch East India muri ibyo bihe yatunguranye bidasanzwe ku buryo yigeze kwihutisha ubwato bukava ku nkombe y'Ubuholandi bukaza kugera ku kirwa cya Java mu gihe gito cyane gishoboka ku buryo nta wigeze abikora na rimwe wundi kandi nawe ntabwo yabashije kubisubiramo. Wagira ngo ubwato icyo gihe bwaragurutse igihe gito cyane ku buryo nta wigeze anatekereza ko byashoboka. Byaburiwe igisobanuro ariko nyuma biza kwemezwa ko Captain Bernard Falk ibyo ngo atari we wabikoze ahubwo ari Satani ubwe nawe ngo bagiranye ubwumvikane n'imikoranire ihoraho. Captain Bernard Falk hari ubwongo wari na ugarukwaho ko yaba ariwe n'ubundo twari ubwato bita Flying Dutchman nabwo bugarukwaho kenshi mu zindi nkuru ko ngo bwaba buhora bubuye iriteka mu nyanja ntibukore na rimwe ku nkombe. Jonathan Malton mu kinyejana cya 18 yari Brigadier General mu ngabo zo muri New Hampshire. Uyu yagize ubutunzi ntagereranywa mu buryo abandi bose impande ze batashoboraga na rimwe gusobanukirwa, ariko nyuma biza kwemezwa ko Brigadier General Jonathan Malton ngo nawe yagiranye amasezerano na Satani amwegurira roho ye maze Satani uwo nguwo nawe bumvikana ko azajya yuzuza boots ze ibiceri bya zahabu bumvikana ku itariki ibyo Satani nawe azajya abikoraho buri kwezi. Noneho we ngo akagenda akamanika izi boots ze ku gicaniro ahantu hacanye umuriro gutyo gusa ategereje akaba ariho ashyira izo boots ze. Buri kwezi Satani akaza kuzuzuzamo ibiceri bya zahabu ahinduka umukire n'umutunzi rurangiranwa atyo. Naho kuva kandi mu kinyejana cya 18 kugeza mu cya 20 bwo ni inkuru nyinshi cyane z'abahanzi abacuranzi n'abaririmbyi bagiye bagarukwaho cyane mu nkuru zabo nabo n'ubwumvikane na Satani ngo waba yaraje kubafasha mu kuzamura impano zabo aberekera hafi muri byose haba muri uko gucuranga ndetse no kuririmba ubwabyo ku buryo ngo babikora mu buryo budasanzwe ababumva n'abakurikira ubuhanzi bwabo bakabikunda bidasanzwe. Ku nshuro ya mbere inkuru za Satani mu muziki, Satani ugirana amasezerano yihariye amasezerano runaka y'ubwumvikane n'abahanzi zatangiranye n'umucuranzi w'umutaliano bwana Giuseppe Tartini. Uyu mu mwaka w'1713 ngo Satani yamusuye iwe mu buriri hagati mu ijoro mu cyumba na waryamye maze ngo babanza kugirana ibiganiro byihariye ibiganiro ngo bitari na birebire. Ubundi Tartini ahereza Satani violon ye nawe ngo aracuranga bidasanzwe. Satani ngo yacuranze sonata cyangwa sonate mu buryo yavangavanze amajwi yacuranze kuri iyi violon ya Tartini ngo byaragatangaza. Nta majwi meza ya violon acuranganye ubuhanga nk'ubwo ngo yari yarigeze yumva na rimwe cyangwa sanatekereza ko yabaho n'ubwo nawe yari umuhanzi. Giuseppe Tartini yarumiwe aho Satani ngo yahise yumvikana na Tartini, Tartini amwemerera roho ye undi nawe ngo amwemerera kuzamura impano ye mu gucuranga violon mu buryo wari we wese amwumva akamwobarara imbere mu gikundiro kitagabanije. Bugicya Giuseppe Tartini ntabwo yagiye mu bindi byinshi yasubiyemo yanjyana n'amajwi sonate cyangwa sonata Satani ubwe yacuranze kuri iyo violon ye maze we iyo yavanyemo injyana ye yacuranze atyo yigana Satani ayita violin sonata in G, ariko izana rero ni kumenyekana ku bandi nka Devil's Trill Sonata. Hari mu mwaka w'1713 ikinyejana cya 18 kwiyumvisha ngo uburyo umuhanzi yashoboraga gucuranga violon mu buryo nk'ubwo ngubwo ngo ntabwo byashobokaga. Naho Giuseppe Tartini atuko mwumva iyi violin sonata in G nubwo mwese mwabikunze ku nguku nta hantu na hati yingi ihuriye n'injyana numvanye Satani ubwe. Ibi ni ubusa gusa nanone njyewe ntabwo nzi ko nari gushobora gukora ibirenze ibi ngibi, ntabwo bishoboka ko nari kubirenza, nari kugera aho ngaho narangije gusenya violon yanjye. Iyo niyo nkuru ya Giuseppe Tartini
ariko nanone ngo byashoboka ko mu muziki violon ari kimwe mu bicurangisho bwo ngo bwo Satani uvuga uko ngo mu bwumvikane n'abahanzi nawe ngo yanitayeho cyane cyangwa se yikundiraga nyuma ya Giuseppe Tartini wakurikiyeho n'undi muhanzi nawe w'umutaliano Niccolo Paganini uyu nawe yari umucuranzi wa violon w'icyamamare cyane mu Burayi bwose bwo mu bihe bye Niccolo Paganini bamwe ntabwo babuze kwemeza ko ari we mucuranzi w'umuhanga wabayeho mu bihe byose Paganini yatangiye iby'umuziki ku myaka 5 y'amavuko afite imyaka 7 yikoreraga injyana ze ubwe maze agize imyaka 12 ahinduka umucuranzi mu bandi wuzuye ashobora no kubikoreramo amafaranga menshi no gucurangira bari bikomerezwa mu bihe bye yagize ubwamamare bukomeye cyane Niccolo Paganini uburyo yagaragaraga acuranga ngo yihotagura bidasanzwe imbere y'abacurangira ngo akagirana none intoki ndende cyane bidasanzwe akarenzaho ko yarasanganywa amaso manini cyane yaturumburaga mu gihangasa kuzacuranga atyo n'isuri nanutse cyane Paganini ngo kumubona byonyine acuranga byateraga abandi ubwoba abatangira kwemeza ko nta kabuza ibintu byose abikora nk'uwahanzweho nawe ngo akorana na Satani bahereye kuri ibyo gusa kongeraho nanone ubwamabare n'ubuhanga bidasanzwe yarafite yemerwa mu Burayi bwose abandi ngo bamubonye inshuro zirenze imwe acuranga bidasanzwe kuri violon yacitse imigozi ariko n'ubundi agacuranga neza mu buryo bwatunguye bose abandi rimwe mu mujyi wa Vienne muri Autriche yagiye gucurangirayo bemeje ko biboneye neza n'amaso yabo bamubona nyuma yo gucuranga uko nguko ngo agirane ibiganiro na Satani mu cyumba yacumbikagamo Paganini mu kwezi kwa gatanu 1840 ubwo haburaga iminsi itagera mu cyumweru kimwe gusa ngo apfe yari afite imyaka 54 y'amavuko yohererejwe umupadiri wagombaga kuza kumusengera muhari sakramentu rya nyuma uwo padiri Paganini yaramwiyamya mwirukanira kure cyane mu cyaha kandi mu bihe bye cyaraziririzwaga kikazira ko hari uwapfa adahawe isakramentu rya nyuma muri ubwo buryo byari nk'umuco n'imiterere y'ubuzima nyirizina kuruta n'uko byari ubukristu icyo nacyo cyaje mu byanyuma byashimangiye kuri benshi ko Paganini ngo nta kabuza hari igihango nawe yari yaragiranye na Satani koko imwe mu njyana za Niccolo Paganini zamamaye cyane muri ibyo bihe akayicuranga mu Burayi bwose kuva iwabo mu Butaliyano i Paris mu Bufaransa kugera Vienne muri Autriche ni Caprice numero 24. Nyuma ya bwana Niccolo Paganini haciyeho imyaka itari mike none inkuru z'amasezerano hagati ya Satani n'abahanzi b'abanyamuziki zongera kugarukwaho cyane ariko noneho kure y'Uburayi n'Ubutaliyano muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu 1930 mu muziki noneho w'injyana ya blues n'abacuranzi babiri bombi babirabura Tommy Johnson na Robert Johnson. Uwa mbere ni Tommy Johnson, uyu mwirabura nawe yabaye ikirangirire bidasanzwe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu njyana ya blues mu 1920. Inkuru yo guhura kwe na Satani bakagirana ubwumvikane n'imikoranire byihariye n'umuvandimwe we Ledo waje no kuyamamaza hose abyemeza nyuma yuko n'ubundi byari bimaze kunugwanurwa na benshi. Ngo rimwe hagati mu ijoro Tommy yagiye ahantu rwagati mu masangano y'imihanda habura iminota mike gusa ngo isa sita z'ijoro zuzure yicaraho ngaho ahamara igihe aracuranga koko kugeza haje undi mugabo munini cyane muremure wirabura aza musanga undarakomeza aracuranga ntiyagira n'ubwoba kugeza ubwo ngongo yaje akamwambura gitari ye abari uregera neza imigozi yayo mu bundi buryo budasanzwe ngo ayitunga mu kirere avuga amagambo menshi cyane y'imitongero arangije arayimusubiza yicaraho ngaho hasi baraganira kugeza mu rukerera Tommy Johnson yavuye aho ngaho asubira imuhira ariko uhereye ubwo ngubwo ngo yatunguye abandi bose yahindutse umuntu udasanzwe yahindutse undi wundi nta wundi muntu ngo washoboraga gucuranga gitari nkawe byahise bihinduka urugendo rudasanzwe rwe rw'ubwamamare budasubirwaho no guhinduka umwami nyirizina w'injyana ya blues. Nyuma ya bwana Tommy Johnson undi waje gukurikiraho mu nkuru z'ubwumvikane n'imikoranire na Satani nawe ni umwirabura Robert Johnson nubwo bombi barabirabura bakitwa ba Johnson nta sano yindi yihariye bari bafitanye mu miryango ntacyo bapfanaga uretse kuba bose bari abanyamerika kandi ari abacuranzi nyine ba blues
uyu Robert Johnson ari nawe mu bahanzi bazi imbere cyane mu buhangange bwo mu bihebye ari mu bazwi ko bacuranze guitar byo ku rwego rwo hejuru gusumba abandi bose kandi mu mateka yose akaba umwe mu banyamuziki bari bayoboye abandi muri ibyo bihe akiri umusore rero nawe mu myaka 1920 nibwo yatangiye gucuranga nanone ngo nta mpano na busa yari abifitemo nubwo yakomezaga guhatiriza undi mucuranzi wa blues Sunhouse mugenzi we muri ibyo bihe yebo kuko Robert Johnson ngo yacurangaga nabi cyane ati tukira abana nta washakaga kumwumva acuranga guitar ko yabikoraga muri ibyo bihe bamwe baramwumvaga bakagira bati kuki ubwo ngubwo nta muntu muri mwebwe ushobora kugira ubutwari ngo gende yambururiya muhungu guitar areke gucuranga yifashe hasa areke kudusakuriza ko atanazi gucuranga nta nibyo azigera amenya rwose wayimwambura twana muha amafaranga pe rimwe rero Robert Johnson yaje kuva muri Robinsonville aho yari atuye aragenda ngo aratorongera haburirwa irengera igihe kinini ubundi aza kugaruka mu isura nshya bose barumirwa nawe kuko hari hashize n'igihe bamwe ngo bari bazi ko yapfuye ibyo ngibyo ariko byo gutungurwa no kuba kiriho cyari kimwe mu minsi mike gusa yakurikiyeho umujyi wose bumijwe n'ubuhanga yagarukanye mu kuririmba no gucuranga yari yarahindutse burundu ari nk'undi wundi utari uwo mbere bari bazi ngo yacurangiraga gitari ye mu bitugu no ku mugongo atanayirebaho akaririmba mu buryo bw'agatangaza uhereye ubwo ubuhangange n'ubwamamare byarihuse cyane Robert Johnson nawe ahinduka uwindashyikirwa mu muziki haba mu gucuranga ndetse no kuririmba ubwabyo aba umwe mu bayoboye abandi mu bihe byose mu njyana ya blues inkuru ye yo guhura na Satani yagarutsweho cyane ariko nanone ikaba idatandukanye cyane n'iya mugenzi we wamubanjirije Tommy Johnson nawe Robert Johnson byagarutsweho cyane n'abandi batandukanye ko nta kabuza mu buhanga budasanzwe kandi bwatunguranye kuko atanabuhoranye ngo yumvikanye na Satani mu buryo bumwe cyangwa ubundi Robert Johnson na ubwe impaka yaje kuzica yisubirira mu bw'uko yihuriye n'uwo Satani mu masangano y'imihanda saa sita z'ijoro akagaruka no ku magambo atandukanye yakubiye mu byo bumvikanyeho guhura no kugira n'amasezerano hagati ye na Satani Robert Johnson yongeye kujya biririmba kenshi nawe mu zindi ndirimbo zizamenyekanye cyane nka Hellhound on My Trail Me and the Devil Blues n'izindi nyinshi uko yigeze kuburirwa irengero akagaruka yarabaye igihangange bikomeye mu njyana ya blues niko kandi no mu rupfu ibya Robert Johnson byaje amayobera menshi yapfuye ku itariki 16 z'ukwa 8 mu 1938 afite imyaka 27 gusa nyamara hashize imyaka igera muri 30 yose n'ubundi bitaratangazwa ku mugaragaro ko yapfuye n'abantu bake gusa bari babizi abandi bose bamuburiye irengero gusa birangiriraho ngaho noneho nyuma undi mugabo waje kubikurikirana ko ubushakashatsi bwe abari ugaruka ku rupfu rwe ngo yaba yaraje kurogwa n'umugabo yatereteraga umugore uwa muhinzoga icupa rya whisky riri mu burozi Robert Johnson aranywa ararwara araremba ubwo burozi birangira bumwishe nyuma y'imyaka y'1930 gurutyo inkuru ze hariye n'impano bidasanzwe mu muziki bijyana n'amasezerano n'ubwumvikane na Satani ubwe ntabwo zongiye kugarukwaho cyane mu buryo bwihariye nubwo hatabuze nanone amatsinda atandukanye byihariye mu njyana ya rock mu moko yayo atandukanye n'abahanzi batandukanye nabo bahujwe cyangwa se bakihuza ubwabo n'inkuru nk'izo ngizo ariko ntabwo bikigeze bigera ku rwego rw'aba bandi twagarutseho naho mu bihe bya vuba abahanzi batari bake bo bahuzwa ahubwo n'andi matsinda na yahuzwa n'ubuhangange bwo dutsiko tw'ubwiru nka Illuminati na Freemasonry kurusha uko byaba Pacte Faustien cyangwa Faustian Bargain amasezerano yihariye na Satani ubwe